Haleluya, haleluya! Iwacu dufite Imana, iwacu dufite Imana. Haleluya, haleluya! Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Turabasuhuje mwese, turabasuhuje mwese. Ndabasuhuje nanone, Ikamba Jean de Dieu Jado, ndabasuhuje nanone. Bene data mukomeza kudukurikira cyane, ndabasuhuje mwese, ndetse na korali Hoziyana ndabasuhuje. Turabakunda, turabakumbura, muri inshuti zacu. Haleluya! Iwacu dufite Imana, ni ukuri pe. Ibibimbano by'umwuka rero birafasha iyo wakiriye Yesu Kirisito agatura muri wowe. Haleluya! Akwereka ko akubereye byose. Ikintu cya mbere gikomeye nyamukuru agukorera ni ukuntu aguhindura mushya. Haleluya! Akaguhindura mushya umutima, ibitekerezo mu mutwe, akakugira mushya, akakugira mushya rwose. Hanyuma noneho ugasanga ugize amahoro mu mutima, cyane cyane bitewe n'uko uba ugize kwizera gushya kandi gufatika kw'ibintu bifatika. Noneho rero iyo ukomeje kubana nawe, ukabona ukagira na experience y'ibyo ugenda ubona gukorera, arakuryohera cyane. Bityo rero Abisirayeli bati: "Iwacu dufite Imana", kubera ko bari bamaze kubona yuko berekanye, beretse Abasiriya, beretse umunyamahanga ukomeye cyane nka Namani yuko iyo bafite Imana ikiza n'ibibembe. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Imana yacu ikiza ibibembe, ibibembe byo mu buryo bwose, ibibembe by'uburyo bw'indwara zisanzwe, ibibembe by'ibibazo, ibibembe byo kunenwa n'ibindi byose, ikongera kugira mushyashya. Haleluya! Ukagira igikundiro. Haleluya! Yo ya Imana ibamugisha mwese. Korali Hoziyana ADEPR Nyarugenge, turabasuhuje. Abakozi b'Imana bahimbye ino ndirimbo yo kurata uburyo iyo twizeye Imana yacu rwose inatugaragaraho, ikagaragaraho mu mutima, mu ngeso. Yesu Kirisito wacu akaguhindura rwose. Imana ibamugisha cyane. Dusaba umugisha mwese, dusaba umugisha abaririmbyi bayiririmba, abaririmbyi bayiryoshya, dusaba umugisha abakiri muri korali Hoziyana mwese, dusaba umugisha Timo ukitera aho hantu. Turagusaba umugisha rwose. Ndagusuhuje Timo, inshuti yanjye Timo, ndagusuhuje. Haleluya! Turabasuhuje na mwese, turabasuhuje. Mukomere, nta mpamvu yo kuva kuri iyi Mana yacu, nta mpamvu yo kuva kuri iyi Mana yacu twizeye. Haleluya! Iwacu dufite Imana, Imana iboneka hose icyarimwe. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Amen, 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 amen. Yesu ashimwe cyane. Iwacu dufite Imana, iwacu. Imana ibahe umugisha rwose. Haleluya! Nta mpamvu, nta mpamvu, nta mpamvu yo kuyivaho. Tuzayinambaho, tuzaguma kuri Yesu Kirisito wacu, tuzamugumaho. Haleluya! Tuzabana nawe. Haleluya! Kandi nawe yemeje kugendana natwe. Amen, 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 amen. Yesu ashimwe cyane kandi Yesu abahe umugisha. Amen, mugumemo. Amen, amen, amen.